Nuko sha, nuko. Ese wapfushije ubu ikintu cyapfushije, wapfushije cyangwa ntabwo wapfushije? Wapfushije ubuzima. Koko numeze nk'userebura, wapfushije. Sha, aragiye sha. Oh my God. Aragiye we, aragiye we, aragiye. Aragiye. Ushobora kuba wishimiye ko cyapfuye cyari cyarakujengeje, wishimiye ko cyapfuye. Oh, nasaze we. Kirazutse, kirazutse. Umva, utamenya ubwenge bikagenda ute muri iyi si? Noneho Abanyakigali mugomba kumenya ubwenge. Ubwo rero ngiye kugushira agatambara uvuga ko bapfuye. Ese umuntu apfuye aravuga cyane? Uri bubivuge? Ninde? Niwe uri buvuge ko ndapfuye. Nyine nanze nibyo ndi kuvuga, ndagutumizaho inama. Ahubwo kugira ngo ugende Oya. neza. Ryama, tangira ubu. Ubwo umva, ngomba gupfa. Hajya umaze kangahe utajya? Maze kangahe utajya? None se wahuye? Nabi. Ubwo rero kugira ngo ubashe gupfa bisaba kwitwararika, ukaba umuntu w'umugabo. Niyo barembye, barembye, urukumva. Oya, nta muntu wapfuye ubwamba. Ese ko ndi kumva ibihumura kandi napfuye? Mba ako ibaze mukaremera anyuze hano agasanga. Ubwo rero naragiye njya gushaka ibya mituweli muri uko mbigenda, ukumva mwa. Imiti nani imba yewe. Sopa wahuje abantu, ndakomeza mpfe n'abantu bari kuza. Twende. Akantu kuri icyo kintu cyose. Mba utibeshejeho nabakubeshaho. Neza, wahuruje tugasaba nyine. Ubwo rero uko tugiye kubikora, umuntu uzaza uza hano ujye uvuga ko wapfuye, urukundo. Papa, huruza nyine. Ubwo Oh my God. ndabona umwana wanjye, komesha, komera yewe. Komera cyane. Ni komera. Eh, Komera. Komera cyane. Ntabwo ujya uritonda. Se papa, Nani? Ha? aka kantu kweri. Mbara. Akantu ni kuba bucura bwawe. Batigira jya vuba ushaka imbaraga andi. Andi. Abo. Umwana. Ko musaza, wajya umenya ko wabyara. Umva rero. Susamuye. Nze nkwereke kugira bigende neza, ahubwo wowe mana ugiye kuma ibyondo. Turyama. Umuntu uraza hano. Hano muri gukora ibiki se kana? Nyine hano. Urareba isuka twari dufite yashize. Ubwo ndi kugira ngo ujye kumbwira mudugudu ko hano barembye bagapfa. Hari icyo kiri kurya amandazi? Oya, ni umutwe. Nzajya nguha kimwe cya uko sha. Amafaranga bari buhe nanjye turayasabye. Yaba gusa cyangwa mbaraye wenyine, ugiye kuza kwa mudugudu umubwire ko hano hari umuntu wapfuye, ayo baduha amafaranga make turagagabanya. Pfusha umenye kwipfusha hatanu. Ushize none aya n'ubu napfuye. Cyo genda. Kangenda. Ndaje. I want problems always. Yego sha, kome ye, muraho, muraho. Yewe, muraho, kome ye. Ubwo nuko rero bya sha. Ubwo nuko mwicare ye, abaragiye, abarahirimye, nuko oya da. Ubwo rero yari ari mu bikenyere pfiriya mu rutoki, ngiye kubona mbona namanutse, mbona aguye acuramye, umutwe yakubise umutwe hasi, ubu ntabwo urimo. Hari yewe mana we, oh nuko cyapfuye akenyutse n'imamu. Ariko se ubu kuki Imana yabyemeye ngo gisubize? Yewe mana, nuko nyine yewe apfuye sha, apfuye ayikwigira batisimu sha. Imana imwakire. Apfuye akenyutse we. Ihangane. Cyapfuye vuba we, apfuye vuba n'imamu we. Apfuye vuba. Nta kibazo mwana wanjye. Oya sha, uri gusonga sha, uri gusonga. Ase kuri guseka. Nimukomere banyagasani ere aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Ayiwe aheza sha, apfuye arapfuye sha, aragiye. Ariko hari umusore mwiza. Oh, aragiye sha, arakenyutse. Umusore mwiza. Ntabwo twamureba. Sha nuko sha. Ashaka yipfira ubundi. Ubwo rero nashatse kujana nawe biba biranze yego. Ubwo yari amaze sha, apfaye inzara sha, apfaye inzara. Yansabye ibiryo nanga kubimuha. Biba byaruswa bakajyana kugira ngo kureba umupfu. Ariko abantu njye narumiwe, umuntu yapfuye nkaho Imana. Cyo vayo ureba, urashaka kureba, vayo ureba umuntu ushaka kureba uramumaze iki? Agiye. Nimba yapfuye ko umuntu akigendera. Ubwo rero nari kugira ngo urakoze sha, urakoze kumwiturira sha. Nari kugira ngo buri muntu wese icyo afite akime nzamushinguze. Tuzabona uko tumushyingura neza. Yego sha. Ni mama pe. Aragiye we, aragiye we, aragiye we, aragiye we, aragiye ni mama we, aragiye we, aragiye we, aragiye. Nuko. Oh my God. Aragiye we, aragiye we, aragiye we. Aramukurikiye. Aragiye we. Arahungabanya, arahungabanya. Aragiye pe. Oh, aragiye we. Aragiye ni mama we. Aragiye sha, aragiye. Sha, aragiye. Oh, uko sha. Oh. Nuko sha. Niko bigenda muze. Nuko. Nukwihangana. Yego sha. Ariko mana we. Sha rubana muracyagira umutima. Aho nimwaciye. Oh, yego sha. Mugire uko mwigenza. Imana isubize aho muvanye. Yego sha. Oh. Muze. Mwihangane musire ko bigenda. Yego mana we. Mwihangane. Yego sha. Ni mama ya Mungu wenda urakoze mwana wanje. Ni mwene wanyu nubwo agiye akenyutse. Nuko mu murundarunda yatambikije. Ubwo rero ubwo kangiye gusha umva yego. Ako se umupfu aba yambaye inkweto. Bati ntukagire impuhwe cyane. Bigaragara ko uri umurozi. Cyangwa niwe wamukenyuye. Ningukire amakenga. Ariko urabona ndacyari muto ntabwo nari nageze aho ngaho. Ubwo rero rata ubwo nerinda murakoze ni mama ya Mungu. Nukuri sha ni mama, ni mama, ni mama, ni mama rwose murakoze ndabashimiye. Yego sha. Ye nuko cyaragiye. Ariko se koko ntaragiye sha. Why are you running? Ihangane. Kanagumu. Ase nk'abariya bari mu biki. Yego sha akenyutse. Aragiye. Ubwo rero azaza ababajwe n'ikibazo yagize. Ngo ndebe ko niba witaye ku mafaranga zana mu Reba yitaye ku mafaranga gusa. Zana amafaranga namwe muje murashyamagara. Ese niba muyamuhaye mujya kuyamurutsa? Ariko njye ndabona ikintu arashaka ari amafaranga. Ubu uyu murabona Oya, Demobyore ntabwo ashaka amafaranga. Soko. Ahubwo namwe murayakunze gusa mwamuhaye mubikuye ku mutima. Ubundi wowe wagurutse watanze amafaranga. Njye nayamuhaye. Oya yamaye nta kibazo. Ntabwo yatangiye abanyamuryango ntabwo yabonye. Ubwo rero murakoze rwose. Nimutahe. Mbese muze Ubwo ni mu gitondo gushingura. Oya nta kiri hano kiraba ni nzewe urahirwa mama. Ntabwo tuze kurara se. Ubwo bayi. Muzagaruke ejo mwishingure. Mbese urasigaye. Ngende uyu ni murumuna wawe. Aragesha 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 aragiye barakenyutse. Oya nose. Ayi wowe ayi wowe. Umurambo. Arapfu oya nta kibazo we n'undi yapfuye. Aragesha aragesha. Sawa ntarebe mwigwarize. Bene mamo. Ubwo umva. Are you sure man? Koroza. Mana umva. Ntacyapfiriye. Babahaye angahe? Ngize ngo cyapfuye. Ntabwo wapfuye sha. Sereka ari menshi. Umva. Nigire ufate menshi n'ibyo wagakoze. Si ikipato. Sijye wapfuye. Sijye wapfuye. Umva. Nimba se wapfuye. Wabanza ukareba niba uri muzima. Tagajya wapfuye. Ndi muzima, ndi muzima. Umutwe uracyakomeye. Isihenye se. Amafaranga ninde wayakorera? Sijye wapfuye. Ibintu byose dukoze, ibintu byose ngiye nakoze abantu bose, ariko abantu bose bagwaye amafaranga. Yego sha. Ayiwe sha aragiye sha. Aragiye we mana we aragiye. Yapfuye. Yapfuye. Ni mama komera sha. Yapfuye. Ni mama sha. Umutima yahubutse. Yego sha. Kosha. Yapfuye. Kosha. Yapfuye. Usigare wowe nyuma tuganire nima muri intwari kubura umwana mutoya. Yego sha. Utanga amafaranga. None yapfuye sha. Tugufasha umuntu. Yapfuye. Isanduka mu. N'umutima ntabwo ugitera. Yarangiye mbese. Ayiwe ayiwe ayiwe. Oh my God. Yego sha. Yapfuye ate? Yapfuye ate muze? Ubwo mutuze mbabwire ubwo yari ari mu bikenyeri ye kubona mbona arasimbutse agize nka guca. Ubwo amaze gusimbuka nka guca ubwo ari ukuntu yasimbutse noneho Akari kutamwica. Oya reka mwere. Umurambo wese niba yapfuye gira ngo noneho umurambo nawo ubwo yasimbutse agwa mu bikenyeri. Agwa mu bikenyeri ngiye kubona mbona abaye ngungwa. Yapfuye yanganyijwe n'ubutaka none. Yumye sha. Yapfuye nabo. Ngo yagize gute ngo yagize gute. Yapfuye neza. Yewe. Akira nanjye mpfe kuguha bibiri wongere kuyisanduka. Yapfuye na yapfuye na sha ni mama murakagiye. Yapfuye nka zanganyijwe n'ubutaka we nikaze kutaka hasi gutyo. Nuko nuko. Yewe yarashaje mumureka. Nakumureka akiri umusore. Nuko sha nuko. Ese yapfushije Ubonye ikintu cyapfushije. Wapfushije cyangwa ntabwo wapfushije? Wapfushije n'ubuzima. Koko umeze nk'userebura wapfushije. Aragiye sha. Aragiye we aragiye we aragiye. Aragiye. Ushobora kuba wishimiye ko cyapfuye. Cyarakujengereje. Wishimiye ko cyapfuye. Oh nasaze we. Cyapfuye. Cyapfuye.